Yesu ashimwe cyane bene data, nongeye kubasuhuza kandi nakomeza kubifuriza ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, ndetse nongeye kubaha ikaze muri umwanya mwiza wo dusangira ubutumwa bwiza bw'Umwami wacu Yesu Kristo butambuka mu kiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro ugezweho nanjye ineza John, n'umugisha ukomeye twongeye kugirirwa n'ubundi wo kumva ijambo ry'Imana muri kano kanya. Uwiteka wongeye gukingura uyu muryango nahabwa icyubahiro. Reka rero tubanze dusenge none tujye tuganira ijambo ry'Imana. Turagushimiye Mana igira neza kandi Mana yo kwizerwa, tugushimiye ko uri itangiriro ndetse ukaba ari we muremyi wa byose. Ni izina rya Yesu Kristo, wowe ubasha guhagarara mu itangiriro, mukunzi mwiza, ukamenya iherezo. Ushimwe yuko ukomeje kutugirira neza no kuturinda, kandi wakoze kongera kuduha uyu mwanya mwiza wo kongera kuba imbere yawe ngo twongere twumve icyo wateguriye ubugingo bwacu. Reka muri kano kanya Mwuka wera aze atuganirize kandi aduhishurire, adusobanurire ndetse anadushoboze rwose kugendera mu ijambo ryawe. Urakoze, reka njye mpinduka igikoresho cyawe, mbisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ikaze muri kino kiganiro, reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Turasoma ibice 43, turaza gusoma umurongo wa 18 n'umurongo wa 19. Haravuze ngo ibya kera ntimubyibuke, kandi ibyashizemo kubyitaho, dore ngiye gukora ikintu gishya, ubu ko kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Nzaharura inzira mu butayu, ntembeshe imigezi mu kidaturwa. Dusomere ijambo ry'Imana nanone. Aravuze ngo ibya kera ntimubyibuke, kandi ibyashizemo kubyitaho, dore ngiye gukora ikintu gishya, ubu ko kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Nzaharura inzira mu butayu, ntembeshe imigezi mu kidaturwa. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro bwa rino jambo. Turacyakomeje kuganira ku nyigisho tumaze iminsi tuganira, ivuga ngo kwakira bizanwa no gusiga. Twagiye tubona yuko kugira ngo wakire umugisha uboneka muri Kristo Yesu, nuko wemera kuva mu byaha, nuko wemera kureka ibya kera, nuko wemera guhindura icyerekezo, nuko wemera kuva mu byo wari urimo, cyangwa se nuko uva mu bwami wakoreraga cyangwa se wagenderagamo, hanyuma ukemera kugendera mu bwami bwa Kristo cyangwa se mu bushake bwa Kristo. Ibyo ni byo biduhesha kwakira. Rero kugira ngo ubashe kwakira, nuko hari ibyo usiga. Imana ibashe cyane kandi tugire neza. Niba uri umunyeshuri urabyumva cyane, kugira ngo ubashe kumenya ibyo wamenye uyu munsi, nuko wemeye kuva mu rugo ukagenda kwiga. Imana itugirire neza. N'ibindi bintu bitandukanye wagenda ugereranya kandi ukabona umumaro, yuko iyo hari ibyo usize ukajya mu bindi ubasha kwakira. Imana itugirire neza. Hari ibyo ubasha kwakira iyo hari ibyo usize. Imana itugirire neza. Ijambo dusomye riratubwiye ngo ibya kera ntimubyibuke, kandi ibyashizemo kubyitaho. Imana idufashe cyane. Bene data, birakwiye ko tudatinda ku bya kera, birakwiye ko tudakomeza kuyoborwa n'ibya kera. Ibya kera mvuga ni bimwe twagenderagamo, ni ya mirimo y'umwanzi. Imana itugirire neza. Najya ngo mbibutse yuko Satani ameze nk'intare, agenda azerera ashaka kwanconshomera. Bivuga ngo ushobora kumuhungira mu ruhande rumwe ugasanga bagutegeye ahandi. Nicyo mpamvu rero ugomba kuba uri maso. Niyo mpamvu tugomba guhora twiteguye, tugomba guhora turi hafi y'Imana, kuko igihe cyose turi muri Kristo niho tubasha kwihisha. Kugira ngo ubashe kuba muri Kristo rero, ni uko buri munsi urusheho kurwanya ibyaha. Hari umurindi wari byaravuga ngo mu ntambara arasana n'ibyaha. Igihe cyose urimo urasana n'ibyaha, uba ubashije guhagarara cyangwa se uri muri Kristo neza. Ariko igihe cyose wemeye ibyaha bikakuyobora, mwene data, menya yuko uri kure y'ubwiza bw'Imana. Ariko igihe cyose uri hafi y'ubwiza bw'Imana kandi uri kure y'ibyaha, Imana itugire neza. Rero ntabwo dukwiriye kuba tukigendera mu bya kera, ibyatuyoboraga, ibyo twagenderagamo, ibyo twumviraga, ibyo twakoraga, ahubwo dukwiriye kwemera niba twaremeye ko Kristo aba umwami w'ubusore bugingo bwacu, akaba ari utuyobora, nibwo tuzabasha kwakira imbaraga ziduhesha kunesha ibyaha, zitubashisha kugendana nawe, mbese zinatubashisha kumunezeza. Rero ibya kera wibitindaho, wikwifuza kongera gusubira muri Egiputa. Hari ijambo nasomye rirantangaza, aho Abisirayeli bari bageze bari mu butayu ngo bifuza mu butunguru bwo muri Egiputa. Biragatsindwa n'Imana ya Isirayeli kugira ngo wifuze gusubira mu byo wavuyemo, kandi waramenye Imana, kandi Kristo waramenye agaciro kiwe, cyangwa se waramaze kwizera Kristo. Ndajya mbabwira ngo uwo mwuka ntabwo ari umwuka w'Imana, ahubwo aba ari umwuka wa Satani. Uyu rero uyu munsi icyo usabwa nanjye icyo nsabwa, nuko ibya kera tubireka, nuko ibya kera tubihunga rwose, ntitubyibuke, ntitwongere kubihumanya mu buzima bwacu. Ahubwo kuko
cye ntavuze, avuze ngo dore ngiye gukora ikintu gishya, ubuko kigiye kwaduka ntimuzakimenya, nzaharura inzira mu butayu ntembeshe imigezi mu kidaturwa. Nuvuga ngo igihe cyose tuzaba tumaze kureka ibya kera, Imana aho hantu hari hari ibibi zahatembesha ibyiza, izahatembesha gukiranuka mu cyimbo cy'uko twakiranirwa, izahatembesha gukiranuka mu cyimbo cyo kwifuza ibyaha, Imana izahatembesha kwifuza kubana n'Imana. Imana tugire neza cyane, bitume turushaho kugenda n'Imana kandi tunezeza. Rero ndajya kukwifuriza ku mwene data, na wikwemera ko ibya kera bikuyobora, wibiha umwanya mu buzima bwawe, ahubwo emerera Kristo akuyobore uhereye mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri, aba ari ukubera umuyobozi, kuko niwe nabonye uyobora neza, niwe nabonye ari umujyanama mwiza, niwe nabonye inshuti nziza, niwe nabonye nk'umubyeyi mwiza. Nagira ngo mbwire ngo Yesu iyo umufite uba ufite byose. Imana tugire neza, ndajya kukwifuriza ngo uyu munsi mu cyimbo cyo kugira ngo ugire inyota y'ibyaha, cyo kugira ngo ugire inyota yo gukora ibidakwiriye, cyo kugira ngo wifuze ibyo wakoraga kera, ahubwo uyu munsi emerera umwuka w'Imana yaguri yerekwe yo gukorera Imana muri wowe mu izina rya Yesu Kristo. Ibya kera we kubyibuka, ahubwo wemerera umwuka w'Imana akwigishe kubaha Imana, kandi agushoboze kwakira ibyo Kristo cyangwa se umugisha Kristo yaguteguriye. Imana tugire neza kandi idufashe. Reka rero dusenge Imana ngo rino jambo twumvise muri kano kanya, hanyuma umwuka wera w'Imana ushobora kutuganiriza, kuko ni we ubuzi icyo aba yatugeneye mu ijambo ry'Imana. Turagushimiye Mwami wacu Yesu ubwo rino jambo duhaye. Ndakwinginze kugira ngo muri kano kanya Mwami Imana, icyatuma twibuka ibya kera, icyatuma dukumbura ibya kera, ndagira ngo uwo mwuka uve mu bwoko bwawe mu izina rya Yesu Kristo ndawirukanye. Ahubwo ndasenze kugira ngo reka habeho kwaguka mu buryo bw'umwuka, umuntu wese wakumenye akakwizera, reka umunsi ku munsi mukunzi mwiza arusheho kwambara imbaraga, arusheho kwakira umugisha wawe, arusheho kwakira ishurirwa, arusheho kwakira mukunzi mwiza ubwiza bwawe, arusheho kwakira ibyiza byose utanga mukunzi mwiza biva mu biganza byawe. Urakoze rero, ndagushimiye ibyiringiro bizima. Ngaho reka rino jambo icyo wagambiriye aricyo rikora mu buzima bwacu, ridukure ku rwego rumwe rikeze kuri rwego byiringiro byacu bizima. Urakoze, mbisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Akomeze kubana namwe kandi umugisha uwiteka atamukomeze we mu buzima bwanyu. Mwakoze gukurikira ikiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro byizweho nanjye Ineza Joy. Nimara mwe mukomeze bagire neza kandi bijyaho muri byose. Ndabifuriza kugira ngo umunsi ku munsi turusheho gutera intambwe yo gusabana n'Imana, yo kwakira ihishurirwa, yo kugendera n'Imana muri byose. Umugisha Imana akomeze ubane namwe muri byose, kandi abifata kugira ngo mufate umwanya mugasengera umurimo, namwe musangize abandi mu butumwa bwiza. Imana akomeze bagire neza kandi bijyaho muri byose, kandi umugisha uwiteka atanga wuzuye amahoro, wuzuye icyubahiro, wuzuye ubutunzi n'ubugingo buhoraho, ukomezwe mu buzima bwanyu muri byose. Shalom, shalom.